get a piece of hair and give it to Lab. Mom won't even notice. I know it. Dad, I think it makes more sense. Listen, I papa said genda lie. cheka biri kumvikana papa They're here! They're here! bahageze we bahageze Enough! ibyo birahagije nawe wizagara Forget anything. One insinuation, one comment that would upset that kid. uraramuka ugize ikora ukosa cyangwa ugoryo ukarakaza uriya mwana agasubirayo ndakuvuna ndakudunda Is back at home. umwana atashye imuhira ari agarutse mu rugo iwabo se nimba yahinduye intekerezo niba byagenze bite papa Steven umwana agarutse mu rugo iwabo none yavuye kwizanirwa na sogokuru na mama sogokuru kandi yavuze ntawe umuvugiramo mwese mutanga amahoro muri iyi nzu nino mwana wanjye hakuno do garutse hano garutse hakuno inzara yibona yakuriye muri karitsiye ya Shauriyake ariko iwabo kavukire ku ivuko nahangaha aha niho avuka muzehe waraye umukubise akamubwira ati usibye no kumbera umuhungu we niwambera n'imbwa igira gute indindira urugo niwe waje kumwakira mbere y'abandi bose filime yanjye harya dore muzehe dore isoni umwana yaramubonye nikangamo iki kigabo cyana kwica umwana agira n'ubwoba ikigabo cyana kwica Kids, come on now. Welcome your brother back home. we ngwino uhereze ikaze muze muhereze ikaze umuvandimwe wanyu muhira ze mubanguke umwana yakuriye imihanda muri haso aka ko kavuyeho nta nubwo kaba kazi ibipfa n'ibikira niko gato muri famiye nibuke nk'uko mukecuru yabivuze cyangwa se mama yabivuze yaravuze ati ntimukanshinze abana batatu nge nabyaye bane garutse imuhira bose babireba Eve, slowly. Well, sorry. mbarire I guess this is a little awkward, that's right. yarakarebye ntaribi hakuno